Nabasuje mwese abakunzi ba Mupenzi TV. Ubwo mperutse kubagezaho ibyiza n'ibibi by'igikakarubamba, abenshi mwambajije ko ukuntu mwakwikorera jeri mu rugo, jeri y'igikakarubamba mu rugo. Uyu mwanya rero niyo cyo ngiye kubagezaho, nimujye kure. Ndaza kuboneraho ndabagezaho uko wakwikorera jeri mu rugo, uburyo butandukanye wakwikoreramo jeri, nze kukugezaho nuko wakwivurisha jeri y'igikakarubamba ukoresha ubivanze n'ipapayi. Nimujye kure, mugume ku murongo. Twagiye. Jeri y'igikakarubamba kugira ngo uyikore nyine uba ufite igikakarubamba. Igikakarubamba ushobora kuba ukifitiye iwawe mu rugo cyangwa se ukanakigura. Ushobora kugitera muri jaride yawe, ukagisarura ukivanye muri jaride yawe. Nk'uku nguku iyo ugiye kugisarura rero usarura ibishaje, ibigiye gukura, ibyamaze gukura mbese kugira ngo usigeho ibishyashya bizakura ubundi ukazabikoresha n'ikindi gihe. Ubisarura gutya, ugenda usarura gutya. Igikakarubamba kugitera ntikigoye, wagitera ukakigira iwawe mu rugo, aho kugira ngo ujye kukigura usange wenda kimaze n'igihe mu isoko cyangwa mu iduka, ukakizana wenda kitagifite ubuziranenge nk'uko ubishaka. Ariko iyo ugifite mu rugo iwawe uragisarura uko ubyumva, igihe cyose ugishakiye ukagisarura. Igikakarubamba rero iyo ugifite urakizana ukagikatamo uduce nk'uku nguku. Uko ugenda ukatamo uduce, uvanaho na twa tunuza tw'inyuma, tumwe utungutu tw'amahwa, uvanaho n'utu tuntu tw'amahwa, ubundi ugashyira mu mazi ukabyoza. Urabibona uduce tw'amahwa utuvanaho. Mwibuke utu duce iyo utuvanyeho, igikakarubamba iyo ukikase haza ibintu by'umuhondo, ya parti y'umuhondo, ya jeriza y'umuhondo, nababwiye ko atari nziza. Ibyiza rero ushakisha uburyo bwose yashiramo. Iyo umaze gukata iki gikakarubamba nk'uku nguku turi kugikata, ugishyira mu mazi ukacyoza neza. Urabibona n'ubundi ndi gukata ngashyira mu mazi gutyo gutyo. Reba, iyo umaze kucyoza neza rero ugishyira mu yandi mazi meza, ukakinika kugira ngo ukinikire ikintu, kugira ngo ya parti ya jeri gisohokamo y'umuhondo ishiremo burundu, ishiremo bien. Ukakinika byibuze nk'iminsi 2, amasaha 48. Hanyuma ukaza gukuramo ya jeri amasaha 48 ashize. Buri amasaha 48 yashize, ngiye gukuramo jeri yanjye. Gukuramo jeri n'ukunguku gutya. Reba ukuntu ari jeri nziza. Imbere haba harimo nyine igice cy'umweru, nicyo kivamo jeri. Reba, aha, ngiyi jeri ukuntu bisa. Wikuramo ukayishyira mu kintu ku ruhande. Uretse ko hariho nabonye bakora jeri babifatanyije na biriya by'inyuma by'icyatsi, ariko jeri nziza igaragara neza ni iyi ngiyi wavanyeho ibice by'inyuma by'icyatsi. Warangiza rero ukayisya, ukoresha blender cyangwa se ukaba washyira mu isekuru ukayisya. Ushobora gukoresha blender yayindi usukamo ugasya, cyangwa se ugashyiramo n'iyi ngiyi ureba ndi gukoresha ugasya. No mu isekuru urasekura bigakunda ugakora jeri. Abenshi rero bajya bashyiramo amazi. Reba, iyi ni jeri, ni ya jeri tumaze gusya. Noneho hari ukuntu ushyiramo n'amazi ukongera ugasya gutya. Nk'uku nguku ufata litiro ya jeri ukafata na litiro y'amazi, ukabivanga, noneho ukongera ukabisya, ukabivanga neza, bikivanga bien, bikivanga ku buryo utaza gutandukanya na jeri n'amazi. Ubundi warangiza ukabiyungurura. Ushobora kubiyungururisha akatambaro nk'aka ngaka, cyangwa se ukaba wayirungurisha akayunguruzo. Gusa mu kayunguruzo biratinda. Ugenda ukoresha ikindi kintu kugira ngo jeri ivemo.
kubera ko twashyizemo amazi birihuta cyane kuyungururika, ariko si ngombwa ngo ushyiremo amazi. Ndaza no kukwereka ubundi buryo wayikora udashyizemo amazi kandi ikaba ari jeli nziza cyane iri concentre ifashe. Ushobora rero noneho iyo umaze kuyungururisha agatambaro, ushobora noneho kuyisuka mu kayunguruzo ukongera ukayungurura. Reba birihuta kuko harimo amazi. Aka ni akayunguruzo ndi gukoresha kandi. Noneho hariho n'abashyiramo izindi produit kugira ngo ifate cyane. Reba iyi produit ushyiramo kugira ngo ifate cyane kandi ibikike igihe kinini. Njye rero ntabwo mbikunda nuko mbibereka gusa, ariko njye nkunda jeli iri naturelle itarimo ikindi kintu na gitoya. N'izi produit bazikwereka bakubwira ko ziri naturelle, ariko njye ntabwo nkunda ibintu byongewe mu bintu. Nkunda gukoresha ibintu biri naturelle nta kindi kintu nongeyemo. Reba usukamo ya produit warangiza ukongera ugasa nk'usya kugira ngo byivange. Aha rero havamo noneho jeli ifashe. Ubona ifashe ukuntu rwose. Iyi jeli urayibika uyishyira mu macupa, wisuka mu macupa ukajya uyibika ikamara igihe kinini cyane, ugahita uyishyira muri firigo ikamara igihe kinini. Noneho reka nkwereke n'ubundi buryo wakoramo jeli yawe ukayikora. Ushobora gufata gutya ugakuramo jeli nyine, kimwe nuko ufata n'ibishishwa byose ugasya ugashyira muri blender ugasya. Icyo gihe nabyo biba ari jeli, ariko cyane cyane iyi jeli ivanze n'ibishishwa akenshi usanga bari buyikoresha nko mu misatsi, bayikoresha mbese nko kuyisiga se mu misatsi. Nabwo urabanza ukinika igikakarubamba kugira ngo bya bice bijya bivamo by'umuhondo bishiremo, kuko iyo ubisize mu mutwe birimo jeli irakurya mu mutwe. Kariya pariti kajya kavamo k'umuhondo ni kabi cyane, kararyana no ku mubiri kararyana. Rero niyo mpamvu binika igikakarubamba bamaze kugikata, bamaze no kucyoza neza kugira ngo ya jeli y'umuhondo ishiremo. Iyo umaze kubisya n'ubundi bivanze n'ibishishwa nabwo urabiyungurura hakavamo jeli. Iyi jeli uyikoresha mu maso, ku mubiri ushaka kwivura nk'ibiheri cyangwa ushaka kugira umubiri mwiza, cyangwa se ukayishyira no mu musatsi kugira ngo umusatsi wawe ukomere kandi ukure vuba. Iyi ngiyi niyo bashyira mu musatsi. Noneho nkwereka uburyo wakora jeli nta kindi kintu uvanzemo kandi nabwo ikaba ari jeli nziza. Navanyemo jeli kare, nakoze kwa kundi mvanamo jeli y'imbere y'umweru, byose nari nabikoze, nari narabyinitse kugira ngo mvanemo jeli isa neza itarimo bya bice by'umuhondo. Noneho reba ngiye kuyisya yonyine nta n'amazi nza gushyiramo, urabibona. Iyi ni jeli ndi gusya, kandi ushobora no kuyishyira mu isekuru ugasekura, ikaba ari jeli nziza cyane kandi wayisekuye mu isekuru niba udafite blender. Reba iyi ni jeli isekura ko hari utaniye na yayindi bashyiramo ibiproduit, urabibona. Iyi ni jeli ndi gusya. Okay, irarangiye rero ndangiye kuyisya. Noneho ubu ngubu naho kuyiyungurura. Reba ngiye gukoresha akayunguruzo, ndayungurura mu icupa. Wibuke iyo utashyizemo amazi nyine bitinda kuvamo, ugafata nk'akayiko cyangwa se ikindi kintu ukagenda ukoresha mu kayunguruzo kugira ngo ivemo vuba vuba. Reba nuko ndi kubigenza kugira ngo jeli ivemo. Nta mazi nasutsemo, wibuke haravamo jeli nziza cyane rwose. Reba noneho ibi bisigaye rero twayungururaga, ibi bisigaye ushobora no kubikoresha wisiga nko ku mubiri cyangwa usiga mu musatsi kwa kundi nahoze mbibabwira. Iba nabyo ni byiza cyane ku mubiri wawe, nabyo nta kibazo. Hanyuma jeli iyo umaze kuyikora urayipfundikira mu icupa nyine ugashyira muri firigo.
ushyira muri firigo, udafite firigo uyishyira ahantu nyine heza kandi hadashyushye cyane kugira ngo ujye uyikoresha imeze neza. Noneho mumaze kubona uko jeri ikorwa, ngiyi ni jeri, mumaze kubona uko jeri ikorwa, noneho reka tujye ku gice cyo kwiga uburyo jeri wayivurisha. Icyo gihe ariko jeri uyivurisha, ngewe uko mbigenza ndayifata nkayivanga na jeri, nyivanga jeri y'igikakarubamba nyivanga n'ipapayi, ubundi nkabisya bikamfasha kwivura. Biramfasha cyane jeri y'igikakarubamba iyo navanze n'ipapayi, biravura cyane, biba ari ibintu biryoshye kandi utavuga ngo birakubihiye kandi bikakuvura neza cyane. Reka noneho mbereke uburyo wakwivurisha jeri y'igikakarubamba. Iyo wariye ibiryo byinshi cyane bishobora gutera ibibazo by'igogora ryabyo, bigaragazwa cyane rero n'ibimenyetso bimwe na bimwe nk'ubwangati, kuribwa mu nda, gutumba n'ibindi, ndetse no kugira ibyuka byinshi mu nda. Inkuru nziza ni uko ushobora kubyirinda cyangwa se kubyivura ku buryo bwiza bwa kinyarwanda buri naturere, kuko hari umuti ushobora urwungano ngogozi n'imikorere myiza y'amara. Ni ubuvuzi bw'igikakarubamba rero nshaka kubabwira. Iyo ugikoresheje bigabanya uburibwe n'ibyuka mu nda mu mara yawe. Muri jeri y'igikakarubamba n'ipapayi harimo ibizigize mu mikorere myiza y'igifu, bikize mu mikorere myiza y'igifu n'iy'amara, bikize kuri enzyme no kuri fibre. Uyu muti wikorera iwawe mu rugo ukaze cyane mu kurwanya ibyuka bibi mu nda n'uburibwe mu nda. Jeri y'igikakarubamba ikaze cyane mu gukoreshwa cyane, kandi ikoreshejwe cyane mu buzima bw'amara. Yuzuyemo vitamine B ikoreshwa mu kuvura ibyuka bibi mu mubiri wacu, ikanafasha igogora gukorwa neza. Harimo vitamine A, acide amine, huiles essentielles na enzyme ifasha cyane mu murimo w'igogora. Igikakarubamba kizwiho gufasha imikorere myiza y'amara ndetse n'igihe cy'impatwe cyangwa se constipation. Igikakarubamba kirwanya bagiteri, zirinda infection y'amara. Naho ipapayi ni imbuto nubwo iryohera cyane, ariko ni kimwe mu bigize amafunguro y'abantu benshi cyane batandukanye ku isi. Ipapayi igaragaza itandukaniro kubera ibiyigize nka vitamine A, B, C, potassium, fibre n'ibindi. Yifitemo enzyme, ikagiramo enzyme bita papayine, zigaragara cyane mu kurwanya ububabare no gusukura umubiri. Bifasha cyane mu kurwanya ibibazo by'igogora ryakozwe nabi, bifasha cyane kwihutisha igogora n'ikwirakwizwa rya proteine mu mubiri wacu zivana mu byo wari wariye. Ni umuti mwiza urwanya kunanirwa kw'amara. Igikakarubamba kirinda udutsi, kirinda kwitsindagira kw'imyanda mu mubiri wacu, kigafasha inzira y'amara. Mbese gifasha amara gukora neza, kigabanya inda ibyimbye, kubyuka biba mu nda, bya byuka biba byuzuye mu nda, igikakarubamba kirebaho. Uru ruvange rw'igikakarubamba n'ipapayi rufasha mu kurwanya infection yatewe n'ibibazo byo mu mara, rukanafasha kongera ubudahangarwa bw'umubiri. Noneho turebe uko wategura uru ruvange rw'igikakarubamba n'ipapayi. Tuba dukeneye ibiyiko 5 bya jeri y'igikakarubamba, ibiyiko 3 by'ipapayi n'ibiyiko 2 by'ubuki ndetse n'amazi. Uko bikorwa rero: kata igikakarubamba, ukuremo jeri ibiyiko 5, katakata ipapayi mu duce duke twinshi,
dutoya twinshi, ubishyire muri mixer cyangwa se muri blender, ubishyiremo byose n'amazi n'ubuki, ubivange neza, byivange ku buryo byivanga neza rwose, ku buryo ubona bivanze neza, ubisye neza, ubundi ubinywe. Uko binyobwa noneho, igihe ushaka kuvana imyanda mu mubiri wawe, mu ikirahure kimwe mu gitondo, igihe kingana n'iminsi 6 kuva n'iminsi 6 kugeza ku 10. Niba ufite rero ububabare mu nda, mbese wumva mu nda hakurya, mu ikirahure kimwe mu gitondo, ikindi kimwe nimugoroba, mu gihe kingana n'icyumweru, byibuze ubinywe byibuze 3 mu cyumweru. Iki kinyobwa kiba kiryohereye cyane, kiryoshye neza nta kibazo. Nubwo washyizemo igikakarubamba ntuzatinye ngo birabishye, kuko kubera bwa buki n'ipapayi uba washyizemo biba biryohereye cyane, bimeze neza kandi bigufitiye akamaro kanini cyane. Voilà, naha rero nsoreje video y'uyu munsi. Ndizera ko umaze kumenya ibyiza by'igikakarubamba n'uko wagikoresha kugira ngo wivure ukoresheje ibintu byiza by'umwimerere bifatanyije n'ipapayi, kimwe nuko ushobora gukoresha gel yonyine ukaba wivuye neza nk'uko nahoze mbibabwira haruguru. Ndabashimiye rero ko mwabanye nanjye muri video, kandi nizera yuko mukomeza gukurikira ibiganiro byacu nabagejejeho kuri Mupenzi TV. Nizera cyane ko niba ukunze video uza kuduha like, ukayigeza ku bantu benshi cyane, kugira ngo n'abakunzi ba Mupenzi TV bose bajye bamenya ibyo twabagejejeho. Naha rero naho ubutaha, ndizera yuko wakoze subscribe, niba utarayikora ndizera ko ugiye kuyikora, kandi ugakomeza kugeza ku bakunzi ba Mupenzi TV ibyiza byose tubagezaho. Kurikira inzozi zawe, inzira ni iyi. Bye.